Bikeya byubaha Imana biruta byinshi cyane biyubahuka. Ijambo ry'Imana mu Migani 15:16 haravuga ngo: "Uduke turimo kubaha Uwiteka turuta ubutunzi bwinshi burimo impagarara." Akenshi ubundi umuntu aramutse aguhaye urugero miliyoni 15 z'amafaranga y'u Rwanda, ndakeka aka kanya tuvugana nta muntu n'umwe ayo mafaranga wayanga. Ninde se wayanga nyine? Byaba byagenze bite se ko n'umukire yaba yifuza kongera mu yo afite? Ariko impamvu twanga ikintu ni ukubera yuko kiba ari kibi. Waramutse bakubwiye ngo turaguha izo miliyoni 15, ariko ejo mu gitondo umwe umuntu wo mu muryango wawe arabyuka yapfuye, ayo mafaranga wayamaganira kure kubera ko yaba arimo ikintu kibi. Bisobanuye yuko ibintu byinshi birimo impagarara ntacyo bimaze, ariko ibikeya birimo kubaha Imana, ibyo ni byo bifite agaciro. Abantu benshi twirukankira gushaka imibereho yo kubaho ubuzima bwiza, iki rimwe na rimwe tugahitamo no gukora no guca mu nzira zidahesha Imana icyubahiro, cyangwa se no guca mu nzira mbi kugira ngo tubashe kubona amahoro, ngo tuvuga ngo: "Ah, Imana iba yayibonye ko dukeneye kubaho." Ariko se byakumarira iki kubona ibyo byose utunze byiza byinshi, icyubahiro, gukomera, amafaranga, waranyuze mu nzira zidahesha Imana icyubahiro, ariko nyuma ukazasarura umuriro utazima, cyangwa se ukazasarura gutandukanywa n'Imana by'iteka nyuma y'urupfu? Icyagira umumaro ni uko njyewe nakwitungira bikeya bimpa amahoro, nkazabona Imana mu maso nyuma y'ubu buzima, aho kugira ngo ntunge ibintu byinshi cyane nzi neza yuko nyuma y'ubu buzima bizantandukanya n'Imana iteka. Ahubwo nuba ufite wa mutima wo gushaka Imana, na cya gihe uzaba wumva ushaka amaronko, ushaka kubaho cyane nyine, wumva ushaka ibintu, ushaka imibereho, kubaho byanze, uri kurwana n'ubuzima, bikaba ngombwa yuko ukora ikintu kibi, uzahitamo kuburara ariko ureke kwiba kugira ngo ubone icyo kurya. Ubutunzi ni bwiza, ariko niba ubutunzi butarimo Imana nta kintu byabumaze. Ndakwifuriza kugira umutima wo kunyurwa n'iby'Imana gusa, kabone n'ubwo byaba ari bikeya ariko birimo Imana, bizaba bifite agaciro cyane cyane kuruta byinshi birimo impagarara. Shalom, shalom.